bakukotro nambwira urabona ngiye uko nakubwiye rwose APR ndayibona ari gukina final na Ligue fan ngiye kunabibonye kirika coach May idesiza akavuga ati bano bakinyi bo banje mfasha abakinyi batatu barangije 30 yego bafate ritme binjire muri game bakora amakosa yego namatano va ntiyabura ariko abarike bakine nimba yiyemeje ko nora agomba gukina amurika kine nimba yemeje ko Antina agomba gukina agomba akine nimba yari Adonis yayisamo ariko nta kumye gukora mu rotation guri Patriot iramuko game 1 nabonye abantu bose bari kuri APR ubu bose babaye kuri Patriot mufana gute nyena game 1 bose bari kuri Patriot kuri APR ubu bose baje kuri Patriot mufana gute kweli anyway muze wa mugani ewana abantu barebera nani kuri televiziyo urumva uri kubona ko muri basara abantu beza kabeze neza barasa neza no umva umuntu utari umunyarwanda akareba ukuntu abantu bari muri arena yamvenga u Rwanda kabisa ikindi ari akadvice cyangwa abantu ba commentators babo muri RBA come on ni at least musome izina ry'umuntu mwirirwa muvuga Pulini who is Pulini no ntabwo ari Pulini ni Putni hapana Pulini cya kintu at least some izina wakome match yatangiye muvuga Pulini abandi se bumva bimeze bite commentaire zabo kuri bro ni danger ngo wa muntu wa footballer bakavuga Manchester bari kavuga Manchester ni match ariko nyine ni bari umufana wa Bugesera ngo ariko Bugesera ngo yara ngo yakoze cyarya ngo yara yasubiye mu cyiciro cya kabiri nibyo ni anyway nyine ama commentaire muri basket c'est une technique Nye navuze ku mazina gutyo bindi rwose arega nyine rega ujya ibintu bikosoke si wowe ko bako bivuga and we are back with the Buzzer Pod episode 31 we are going kumenyereye ni ruhirigi Kabeyo nga ya tugarutse tuvuga kuri playoff Rwanda Basketball League playoff game 1 game 2 game 3 amakipe teams zombi between Reg na UGB Patriot na NIPR ya dore kuri Reg na UGB yagize finale UGB nyine atashye yagomba gukora byari biriya urabyibuka last time biba hited nkubwira ko okay ya deserving kuri kujya muri playoff anyway kuri ako ngako rero reka turectify gatoya après kugenda tugareba neza umunota ku munota itegeko ku itegeko UGB ya deserving kujya muri playoff ko federation yakurikije itegeko rya FIBA so you were right and I was wrong kuko twaragiye rwose na ari abantu bakora muri federation twaragiye turicara point by point rwose UGB yagomba kujya muri playoff iba ni ya gatatu kuko muri classement niho barebera amakipe yahuje imikino yahuje ayo makipe ahuje ibintu byose win na losses so muri ibyo bintu byose UGB afite wins nyinshi cyane wins 3 na Patriot ifite wins 2 Tigers ifite win so UGB ya deserve kujya muri playoff nibyo yose ibintu bitagenze neza ni ngombwa ngo umuntu agaruke clarifying bitagenze neza azavuga ngo tena gutya abantu barayobya ntago nyine ari abantu badushinja muri noze hari igihe mu comment ngo ngo ikibazo mwebwe ngiyo bitagenze neza ngo ntago mugaruka ngo muvuge ko bitagenze reka
comment imwe sinzi ahubwo banshinja yuko ngo sinibuka neza ko batavuze gusa nyine twebwe iyo ibintu bitagenze neza nyine umuntu aragaruka tu nta byataye biba birimo kabisa niyo mpamvu ino platform iriho ibintu bitakirika utangiye gupersevera nyine muri ereri nyine ugashaka kuyihagararaho cyane nibwo bitangira kuba nyine kazamo ikibazo nyine ugatangira nyine kwa kundi ushaka kuguma nyine gutsimbarara muri bya bintu bimwe kandi abantu benshi barabikunda ibyo rero nta mpamvu ntabwo njye nsimbarara mu bintu bitagenze neza ntago nyine ndagaruka avuga ati I was wrong it's so simple kwemera kuri wrong ntago buri muntu wese ntago aba right igihe cyose baza nyine ngo narapersevere nyine kuri ya bore navuze ya bar kwizagitwara aperi ariko impamvu njye naravuze ariko nawe ahangaho ujya akaruye ugomba kwemera ko you were wrong kuko ntago nari ndi wrong none se yaragitwaye fam njye navuze impamvu navuze njye ni nari navuze gihe aperi ifite squad ifite nkurikije squad ifite yatwara igikombe yagombaga gutwara gutwara igikombe nuko abantu benshi cyane bafite icyo cyizere urumva babumva ko njye bashimangiye ko izagitwara njye naze squad ifite igomba kuzana igikombe kandi namwe murebye n'izindi squad zari zihari probably kabisa Penny afite squad nziza muri bar cyane maybe you can argue with that tukajyana deba kuri ibyo ngibyo ariko squad yari ifite peri squad nziza yagombaga kuzana nubwo itabikoze ariko yagombaga njye nicyo navuze kandi aho ngaho ibyo birumvikana nkurikije squad birumvikana ahubwo hari irindi tegeko nabonye rya peri mu banyamahanga ashaka kuri aho arakaza umushinga nawe rwose inshuti yacu cyane inshuti yanjye cyane ino tegeko ryo kwandira aperi n'abanyamahanga n'abanyamahanga bayo arimo gusoma itegeko yari twohereje yarinyohereje uvuga ngo wemerewe umunaturalize umwe sibyo ukemererwa n'abanyamahanga ofite ntibagomba kuba ari batanu kuri fey muri squad banditswe yego banditswe kuri iyo sezo kuri fey de match bamerewe babiri n'umunaturalize umwe none ikibazo ufite n'iki aperi kukinisha abanaturalize babiri Indonande Adonis na Antino iriya kesi rero kesi ya Antino na nani na Adonis ntago bari naturalize aho ngaho harimo naturalize good abanaturalize bavuga like ni babandi bamaze sezo ebyiri bakina mu itegeko ri specific urumva narisomye ugomba kuba umuntu wakiniye equipe nationale utari umunyarwanda agomba kuba ari umwe muri squad ariko kuri tego rya federation rwa Ferwaba kereka nimba Adonis umuntu bavuga umunaturalize umwe urumva rero ni umunyamahanga umaze kamwe nka example uwo ntabwo ari umunaturalize uwo ni umwetranje umaze sezo eshatu yemeye gukina nk'umuntu nk'umuntu wemerewe gukina nk'umuntu nyine bisanzwe abanaturalize bo n'abantu bakinnye ibyo ndabizi ariko muri terme ya nani ya ntago baba ari naturalize kuba abanyarwanda ariko bakina nk'abantu ariko wemerewe umwe muri squad so mbitekereje kuri nani ya APR urumva ifite umunaturalize umwe babiri sibyo ikibazo bakina abanaturalize babiri sibyo Antino na Adonis muri Adonis akina nk'umuntu umaze seze eshatu voilà nibyo Antino agakina nk'umunaturalize making a sense kandi cyane making a sense ariko yumva yari impamvu mba ndimo kuvuga bino bintu urumva nyine aperi nyine ya manipuye nuze amategeko nta n'ikibazo kinabirimo ariko okay reka ndangize point yanjye nta kibazo kinabirimo rwose kuba nyine arimo loop mu itegeko rishobora gutuma ibyo bintu bibaho ariko federasiyo ijya gushyiraho amategeko
ibyo bintu bari bazi yuko bishobora kuzabaho kubera ko impamvu nimwe nimba ari target byaro kugabanya abanyamahanga benshi mu ikipe imwe ndumva niyo papa sikwera ko bagenda bashyiraho ubwo wemerewe umuntu naturalize umwe wemerewe umukinnyi umwe wakoze seze 3 wemerewe abandi bakinnyi muri squad bose abakinnyi 5 point yanjye impamvu ndi kuvuga nk'iki kintu aperi wenda turaza kubigarukaho nyuma n'impamvu no muri bishobora no kuzanayigora mbona yuko no muri equipe nationale n'impamvu binayigora no muri zino playoff aperi ifite abastari benshi man ifite abakinnyi bose bazi gukina kandi beza uvuga ngo igihe kintu maze kubona kuri aperi point yanjye ni ntabwo ishobora kudevelopa umukinnyi w'umunyarwanda last time turi kumwe na Aristide anga yashatse kunyemeza kuntu inare iri mu kazi ngo tubihereze imyaka apel muri development iyo bavuze development bahita bareba ngo inare mu kipe ya apel sinye ko kuko n'umukinnyi bajyanye se nta mukinnyi wageze muri apel ngo urwego kwanza n'abanyarwanda bagiyemo basubiye inyuma nibyo ndikubwira nta mukinnyi wagiye muri apel urumva urwego kuri apel iyo bavuze development bareba inare mu ntare nabaje Aristide intare imaze imyaka ingahe ngo 5 niwe mukinnyi wavuye mu ntare ukomeye cyane at least uri kuri bench nubwo ari kuri bench urabona Keplerians harimo bapeti bazamuka bajya muri Kepler urabona ko umuntu wo muri Kepler akubwiye ngo development ya Keplerian tubyemera direct utubona ko ibintu bakoze muri development biri kurya biri gukunda rwose birakunda kandi baragera muri Kepler urumva senior bakabekerekana ko ahantu bavuye rwose barabaforme rwose ngiye point yanjye ari ngiyi sibyo wenda iyo nanalize nka aperi nk'ikipe sibyo ndabizi squad yanyu rwose murashaka kujya squad ikomeye murashaka kunyine kuba on top ariko naba squad player mufite naba role player mufite muri squad can we start kuri demi finale kuko byo turaza kubigarukaho nyuma bashaka tuvuge twagiye twasimija kuri RBL tujya kuri reka tujye kuri playoff kwanza gatoya reka tubanze kuri news ya UGB turi kuvuga kuri finals ya APR na kuri demi finale ya APR na Patriot waba ufite neza yo kwita winjiramo so kuri UGB reg yagiye kubita Boissy Boissy cyekozura ubona umukinnyi ufite talent kabisa ubwa mbere giza yarananiwe mbona atashaka gukina n'ubu ngubu barimo gukina na match yose UGB nayo ni easy kabisa ariko kuba n'iminota yo kuruhuka na match akamubwiza ko nibyo nakubwiraga yes UGB iri la deservinga kujya muri playoff nukuri ariko wait hari ikindi kintu erere Ferwafa yakoze iyo ni erere yakoze cyane reka nisubireho kugira UGB igere ntabwo ndi kuvuga ngo ntabwo nshaka ko UGB igera muri playoff n'ubundi byarangiye ariko urabizi neza ko reg ifite match na UGB Tigers ifite match na Kepler ugatanga itegeko before ko bakina buri n'umuntu wese udafite ubwenge urumva reg imaze kureba iriya tegeko ukabara urumva witubona neza ko aho kugira nyina na nani imaze yarare Chris wa mujama Tillsman wo muri MBB aho kugira nyine na Tigers urumva reka nyine ni ikipe mitinyi sweeping aribyo byabaye sibyo nabivuze nyine ko regira match yanyu bayikinyize neza ko bazahora na UGB urumva barabarekera iyo ni erere federation yakoze bashobora kuza akiregura ngo twashaka kuba kwibutsa urabizi ko ibyo bintu bitabaho sibyo itegeko ugomba gukoresha noneho itegeko ugomba gukoresha nta mpamvu yo kurishira before ku game ziba na federation nimba ari kuyikira nyine naho ngaho ndi kuvuga impamvu bakoze iyo erere binabakostinga kuko demi finale abantu bose baje kureba match ya nani ya bazaga kureba match ya muri arena bazaga kureba match ya Patriot na nani na
na APR urumva ugasanga abantu bari baje kuri match ya UGB na REG nimbarwa ni baki cyane ngo ngwiriya match ni theatre niko numva ngasimana twagiye kuri match ngo wapi ndajya kuri match ya kabiri ngo ya mbere ni theatre ya ariko ngewe fan nimba ushaka kwishyira mu makosa kuri federation njya amakosa ya mbere nkuko nayivuze ubushize Tigers ntabwo mwagombye kuba muri position mwari muri wese kuki udashaka guhemba kuki udashaka guhemba woke nuze woke etike yawe kira kintu cyawe cyo kuva ngo bagombaga na bakoze amakosa barakoze ariko aya federation yaragaragara ko ni ikintu na next year bashobora gukora cyo ni ikintu na federation yakagombye gukora kuriya naho teams zo bararangara byo birumvikana cyane bararangaye byo biranabareba urumva byo biranabareba ariko kuri federation hari amakipe amwe yabigwiriyemo sibyo tuvuge basi yaba batuvuge ko Tigers atari iri kurwanira umwanya ari nka Kepa bakabikora kuriya Kepa baba babigushijemo so icyo mvuga kuntu batanze iryo tangazo mbere yuko match iryo niyerere bakoze kabisa urumva no mu kugurisha imikino nabyo bizaba costing uko muri final ndabivuze ngiye I'm sorry sinzi nubwo mubona ubu score ni 1-1 Patriot nagizagitwara I'm sorry to say so ngiye ndabivuze ntago mbizi ngiye niko mbivuze APR zongera gitwara ntago nabihagararaho so match ya UGB yari imeze gute kwanza sibyo reka tubanze tutange shout out nyine kuri UGB byagenze neza bwana nubwo ari igihe UGB yashaka kuzamuka ariko REG yari in control kabisa bakinye neza game free gusa ikintu cyanyimpressionye muri za game menda arimo abantu babonye ama experience Erikson yabonye Kayondo ndabonye experience bakiri barakinnye nyine nta madetail matoya nyine experience ntoya yego kurata lay up Dumba yendaga nko kwiha kupita passe ya nyuma neza uri kuranuka ugahitira akajigo ariko va mubwira buriya yego turiga dukasanuze federation twirirwa tukasa ntago dukasa ngewe okay now it's a construction criticism ntago nka musi numwe ndakasa federation reka tubifate gutyo ariko abakinyi bro ntago ngiye rwose sezita ngo nzihanganira mediocrité kuno abakinyi bacu batari abatlete umukinyi muri kina muri News First Division udakora kurano ntago mbyumva twabaye comfortable abakinyi bacu bose babaye comfortable ntago mbyumva ukuntu ushobora kuri kina muri D1 udakora kurano udashaka kudankinga kandi ukubwira aho kudankinga ntago ari ngombwa oyu ugomba kuba umwatlete bro uri mugufi developing izindi skills zituma uzituma wenda urekompansa kutagira use nimba Adonis areshya kuri ya ayikoraho bra ayikoraho ariko wari wamubona se ariko arakinisha ibyo yamva mubwira ugomba kuba umwatlete nabo mu sport bagira kuba umwatlete wa ushaka kuba ko DJ bakona atadanking wari wamubona batabikora bize se bakayeni badanginga nabo wenda impamvu batadanginga nimba utari umwatlete rwose shaka indi none se ni nta gusimbuka sibyo nta nubwo ufite byihuzana nuze zirenze na handoze zirenze kare nkubwire rero aho nganago twemeranyije advice wabahereza urumva mujye muri off season mukuru umwitozo voilà gukomera byo ni ngiza ariko umwe ngo impamvu umushaka gukora kuri mu basketer arasimbuka umu basketer agomba gusimbuka nimba bakore kuri mental bakore kuri strength banasimbuka basimbuka jye wewe wasimu akusema nanjye uso wakina basket ko udasimbuka uzashate uzakora ama block bro simbuka uri kuvuga umukinyi kina he kina muri D1 wesanga iyo position uri kwanza numve kwanza wenda wenda ari ho wabukina hose urumva ngana ngo twumvikana rero aho wabukina ari urashaka Zulu atere denke yi sinangomwe okay nimba zo wenda urashaka Nayomba atere denke yi Nayomba ukuna resha urashaka akore kuri ya yakoze kuri shoot akore kuri shoot kore kuri kuri mental urumva akore kuri gusimbuka singombwa ngewe niko mvuze as long as ufite ibyo bitatu ufite mental ufite shoot ufite nanjye navuze ngo kuri ngewe nimba mva mubwire nimba uri umukinyi mugufi sibyo nimba uri umukinyi mugufi kora kuri handles zawe na shoot
na shoot Voilà. urumva ariko nano ukore kuri IQ yawe cyane kure kuri ariko ni umukinnyi mugufi voilà sibyo niyo nakubwiye mugufi nyine bigaragara yuko ari mugufi pe atagera kuri ana ariko cyane cyane igihe yana none se mana yanjye nta gusimbuka n'ama decision making zawe mu kibuga ni nkeya layup urazirata by'uri mpamvu ndi kuvuga gusimbuka at least man wagezeyo urayidepoza neza kuri noza mwaseka mweka uruva kuzimbuka hari umuntu simba kurusha Azolibe Azolibe ariko buri Azolibe kuzamuka umutwe gutya agahita azamuka twirirwa dupraising nuze muhoza kubera iki ntabwo asimbuka ntabwo asimbuka cyane arasimbuka afite uzarebe muhoza ikintu agira cyane kamwereke agira timing ariko aranasimbuka akabaro ntabwo washaka kumbwira ngo yapfa kuratanuze bari niyo mpamvu ugenda nimba kubwira uzi impamvu ntacyo reka nkwereke nawe azabikoreho ariko we ariko ikintu arimo kureba njye narabirebaga Kayondo n'undi mutipe witwa nimba ari Gabriel Ndoba wo muri UGB barataga ntuze ari bonyine Ndoba wararemerewe Gabriel araremereye sindabona uzi ko kulatare ya pule gushyira kuri ana urabona nka Kayondo hari Erickson umukino n'ushaka kumuveba rero muvebe kuri icyo kintu oya we yaranasimbuka we nta n'ikibazo cyane nka Kayondo ni wakagombye kurata izi layup falatasi nibyo ushaka kumubwira ni wakagombye kurata gusa icyo nyine point yanjye off season iraje mugende mukuru mwitozo sibyo mukore kuri accuser kuri nyine understanding ya game mukore kuri shoot zanyu nicyo kintu ngende tuzaye tuba holding accountable nabo cyane imibiri yanyu kabisa arimo abakinnyi babyibushye ubibona ko badafite time athlete ubibona pe sinshaka gusubira ku mazina ari umukinnyi tuziranye yonge nawe hamuvuze se oya nta kireka mwihorera hypo se hypo oya ntago ari hypo se aracyakina ninde ari muri Reg Sud ariko ntago nshaka kumuvugaho ari umukinnyi ubona ko ntago ari umwatlete pe urabona abantu bakora kuri game yabo shout out kuri nuze kuri Muhizi Muhizi ni umwatlete usikaye ubibona kabisa simbuka defense nuze garwa nawe arimo ku nyine utayiza abakinnyi ikagaragara neza yuko uri umuntu wikoraho nyine Emile nabonye twigeze kuganira nawe nambwe Emile yes you can defend you can really do a great defense you can defend but as long udafata shot urabonye ko asigaye afata shoot ebyiri zajya asigaye azifata uzabona Emile umwaka utaha shoot azafata azaba mu komezi zazijyamo shout out to you Emile Galwa shout out to you kabisa so abakinnyi off season mugende mukuru mwitozo uko bishoboka kose mu athlete muze muri abatlete mudwesho rega tuba twishyuye kugira ngo tuze kubareba par exemple wa mugani money is available ngo bavuga mu makipe money nukora off season neza ugakina neza bazakugura ana na makipe afite amafaranga Tigers Gambo ifite amafaranga n'amategeko abuza abanyamahanga nawe mugaprofita mugashye c'est niba baravuze ngo abanyamahanga babe bakemwe abanyarwanda babenshi nago babishize kugera mujye kwicara mudamara mu comfortable mu gice macross pompage gym arukuntu bavuga ngo the reason why people don't want change urumva they are so comfortable ahantu bari mwariya ukumva ngewe ni byakwanga byakunda umunyamahanga ni babiri abanyarwanda nzakina na umunyarwanda n'umwe muri no play free kuri durasho n'umwe kibazo gikomeye cyane n'umwe kanyarwanda produit yacu yo mu Rwanda nta munyarwanda n'umwe n'uwari nshobozwa asiga afite 12 minutes 0 point niho umuntu dufite twemera twakomeje katugire urege nyine sweep neza ubu regire kuri final yageze final iri gutegereza rege tuzayitestinga neza kuri finale bien ubwo tuzareba Boasi ibyo ashoboye neza nyine ari gukina na challenge na Cleveland na Garmin ariko bafite na supporting system ikomeye shaka kuri nuze kuri Enoch yakinye neza none akaza urampetize agabanye turnovers Didier akaza Prince yakinye neza ni sawa cyane birimo neza
na Shaka kapitene urumva ni ikipe Shaka ariko ati bench yabo basket y'abasaza ariko iryoshye amukubise ari akubita aragera akakubyiga akakujyana neza muri paint Shaka kuri arc ya ara kuri 45 bro ntago zivamo cyangwa 90 na 45 ntago zivamo ntago yashuse neza at least urabona ko bo bafite bench kurusha Patriot bafite bench kabisa Patriot yo nta bisubizo bifite bifatika ariko twaza kuyigira twigire kuri Patriot na Regi na nani na ndashaka gutanga nshara ku muntu witwa Bruno shara kuri coach kwanza Sani I wasn't familiar with your game sinzi ibintu uri kubwira abakinyi bawe ariko like baracyaye gute baradetermine barashaka gutsinda bari hungry barashonje kabisa urabibona okay tell me how angry they are very hungry like detail kuri detail ndashaka like give me like two things ubona the key things iri gutuma izi games bazibona na one key yatumye ba losing one game cruising ko okay kamvuge nge impamvu nari nshatse gutanga nuzesha kuri Sani mbere nambere sibyo Sani ari gutegura ibintu ari kumakinga shoko kuri abakinnyi bari mu kibuga ama plays kuri offense biri kugenda exactement nkuko wabishaka ahanini mufazamura umupira uhe nani uno Putin ashaka uburyo cyangwa subize hirya cyangwa winjire gusa nta makosa menshi ari kugaragara nta makosa ntayo kabisa turnovers nyinshi zidakenewe nyine ubona ko ari kubakinnyi abariho ari kubabwira mukora ibi yereka rero keys ebyiri Patriot indi gutuma ko nayiha amahirwe menshi yo kugitwara nubwo iri imbere sibyo Patriot icyatumye itsinda izi game ebyiri kwanza ni defense niyo yatumye Patriot itsinda izi games ebyiri game imwe yari hejuru barayizamukana kubera iki tsiriti muri carte ya kane abakinyi ba Patriot hari ukuntu bagera nkaho batari gukina finals turnovers zose bari gukora ni turnovers tabona zo gupasa umuntu ari ni turnovers z'ububwa nuko reka mbivuge kuri nazo kabisa turnovers z'ubwo barimo gukora bakana arizo bari gukora nyinshi ziri gutuma ureba iyi match bro bari gukora reka nkwereke bo muri Patriot cyane turnovers ama fast break ziri kubaza mama cyane nuko ahubwo the thing impamvu zitari kugaragara cyane nuko na APR bari kugerayo APR nizi kurema amanota point on turnovers APR niyo mpamvu ari nuko bari kumva turnovers bari kuzikora cyane nuko bari kujya bagahita badefend ariko bari kuzikora nyinshi cyane gusa ntabwo ziri kubyara amanota wenda nyine ngo there is no point on turnovers ariko bari kuzikora nyine yo bro yuri kuzamuka ufite amahirwe at least umupira ugeze kuri hano ugeje kuri hano bro uraruhuka uzi kukwakira hariya bro ubona ko bagiye kugutsinda neza urumva icyo nicyo kibazo cya mbere kuri Patriot gutuma tizana abakostinga cyane ku turnovers zabo ni nyinshi cyane nubwo zitari kubyara amanota APR yari insenda ugakorera turnover ngakuriye kwicika yakumara cyangwa ahubwo ikintu ngiye nabonye ahubwo barimo gukora ni ukwirinda amakosa menshi nk'ayo turnovers nyenyeka ariko ari nayo mpamvu barimo kugira ahubwo wenda ntago buri nuze yose bari kugenda gutsinda bagatsinda mutari kuyibona zo mutari kuyibona none ubone kuri statistique atari no kubarwa ariko bari gutakaza imipira cyane icyo kintu Sani agombe akigeho ikindi rero ikindi kuri amaking sure ko Putin yego aramukeneye cyane ariko nubwo nta wundi mukinnyi ashobora kubona wapfa kumusimbura ariko urumva ariko yatimba yakinisha Kamirindi Kamdo na nani na Fura in case Putin amuruje gatoya nka game 3 urumva Putin yagize amanota ane amakosa ne mba byara yakwinjira akazamura amanota kuri nta kindi kintu ari gukora sibyo ariko iryo ni ikosa byande cyazo cya squad rega nabyo cyakoze naho ngaho ariko hariho abakinnyi mani bari kuderivaringa ngenda ubwoba nari mfite ninjira muri zino playoff na Patriot nari mfite ubwoba yuko kubera nyine atakinishije rukera imbere nanuze n'iminota yego ya Bruno muri nuze yari myinshi ariko ntabwo yaderivaringaga
ko Bruno ari gukina neza byata Bruno ari gukina neza defense arari amatrapo ari kuyashyiramo cyane last game muri kona last game yarangije yarafite trapo ebyiri kuri attempt zingahe niyoze fani ni nyinshi muri afite mo nka 30% ariko zikujyamo nose Bruno muri regular season yashyizemo zinga ese we wari uzi ko Bruno muri Bruno ari umushuteri ndabizi wala none turi kumwe reka ibyo ari umushuteri ahubwo nyine akakanya ahubwo Bruno you have to do better than that ngewe turaziranye ira game batsinzwe ya kabiri yaje afite 3 points ni cyo tarubizi nimba ndi kumwe mu bantu Bruno ndabizi ko ari umushuteri mu bantu bigije basket Bruno ngewe so ngewe nigishe Bruno basket Indera urumva kera arabizi neza ariko Bruno nk'ukuntu muzi ibintu ashoboye ntumuhereze fleur ya friend azimo ko regular season ye ntago yagenze neza Bruno playoff arimo kubafasha ndabizi nzi byo ni game yatsinze Bruno ngenzi potentiel yiwe bro Bruno kuboneye 3 muri game ngenzi potentiel yiwe kuburyo Bruno uramushaka iki kindi muri 3 muri possession Bruno afite potentiel zo gutsinda ibyo ndabizi neza mbihagaze 100% ariko muri game 2 yarabikoze nubwo batsinzwe yaranje afite 12 points za 3 ngenzi kubwa Bruno ahagaze neza Bruno ni umushuteri après Gaston Bruno azara se bakompetaga muri ano competition y'abato ushaka umushima muri sheshatu agatsinda mebi arimo agomba gutsinda nyinshi je nuko muri regular season sinago rawuzi ko yarangizaga afite 0 point nuko sinzi ikintu cyari ariko ubu none yabonye platform Bruno yagarutse nimba ushobora gukina 30 minutes nimba aruko Steve yagize ikibazo cy'imura confidence kazamuka kumva ko agomba gustepinga nimba agomba kuzamuka muri byose nago kuri ntago uri mu defenseur gusa no za shoot zawe mbabarira think about those shots uzishiremo wumve ko zizajyamo kandi akenshi wari open kabisa yego hari muri kona iki mukunda yo muri transition ahita ajya muri kona umupira umugero gihe cyose nuko ahita ajye yitonda shoot zizaza zijyamo kuko ndamuzi Bruno he can shoot Bruno kabisa yanafatiraho defense yawe ni nziza hakari gukora amakosa menshi kuri defense ariko rero rukera imbere ntari gukina ibintu byari kurura kuri defense ya kuri Antino ari kumbetinga cyane Antino rega ntawe atabitinga oya ariko kuri ari kuntu Jean Marie aslidinga nawe ariko kuri nani aramubitinga cyane ahantu hose kuri Dior ya Wira aramubitinga cyane vanwereke kubera yuko Jean Marie buriya nyina abona iminota mike kugira ngo uri ahantu zira mutipe afate souffle ariko nanone iyo yatarimo urumva ndundi jambo ntago ari mu point kandi urabizi ko kurenza umupira hari birabigoye wa mugabo no kugira ngo birore arabona abonye muri match yeje abigerageje arashaka kwinjira biranga kabisa shaka kwinjira yana kurenza umupira kurenza wa ntago babikora urumva nawe utasanzwe uri mu point ari kwiyaranja bigakunda tu nyine ntago niyo mpamvu kandi uri kubona yuko nuze yavuyemo uriya mutipe Williams mshyashya offense itimara nkaho ipfuye burundu kabisa urumva kuko nanani na Putin nawe yari match ya gatatu yari off kabisa ukuntu iyo bitamukurega nta n'ukuntu bamubwirisha umwana baratipe ashyiramo ingufu mazi kuba aba defenseur bose nuze Adonis araje kuriho mpu yaraje kuriho ndi wabo mugiye ninde wa abagara Adonis yatabagara Adonis yari gari mpoyo ariko yabaga muri neza muri ntago ushobora kudunda utwara byanatumaga Williams akora Diarra akaba ariho na Williams nyine urumva ariko nawe sinaba defenseur beza nawe defenseur benshi twaje kuri aperi sasa aperi rananiwe god nimba bavuye muri ball manani bamaze gutanga charlotte zawe kuri Patriot je Patriot rwose mva I'm sorry to say that muzavuga ngo I'm a hater ariko I don't see you guys in finals buriya man game yanyu imbere I'm sorry I don't see you guys in finals buriya pe nishaka itangiye nagira ubwo kubera impamvu imwe buriya asigaye game imwe urumva ari game ebyiri mu ntoki urumva anything can happen na game baba kubise ya kabiri na madetail mato nyine bavuye mu mukino tu gato pa shoot zirabakundira zijya Matina akora ibishoboka byose Antino ari gukina neza kuri apere rero umuntu wenyine utumeze nk'utananiwe who can play ni Antino wenyine cyane wenyine Diarra yaragarutse ejo Ken's play Diarra ariko nako nagaruka Diarra we nago mushidikanyaho he's good
Diarra rwose kuko yaragarutse ejo ahita gukubitira double ntabwo byoroshye urumva Diarra rwose we ntabwo yibura his Diarra ariko abandi barananiwe nore asigaye akina nkaho atata nkaho yabonye amafaranga yose like he got everything he needs. Nampoyo they are so tired sinzi ariko ngiye komanda ntabwo bajya mu ICC mana pe nta kintu ndakora nise n'iki kibura muri APR kuki APR kubona bro squad wise reka tugaruke kuri squad wise APR bro ntabwo iba nibyo ndikubwira ngiye gukora comment imwe sibyo go for it APR ino squad mufite pe mugira n'abahinze ntabwo ushobora kujya kuri Toyota mu kwezi ntabwo ajya munsi ya miliyoni nka 40 kuri kwezi amafaranga bishyura imishahara gusa ariko ikina APR mu bakora muvango ino squad bano bakinyi bose kora ko bose bakomeye bajya kumera nk'aho bari kuri level imwe nta mukinyi n'umwe ushobora gufata ritme. What do you mean? Yawe ari umupoint ufata ritme yo gutsinda nta numwe agendereho abe mu leader akomeza urumva nk'ubu ngubu impamvu Patriote ifite abakinyi babiri urumva bakina hafi minota 30 kuzamura umukinyi ajya muri ritme ya match Williams arakinaga playmaking akora akabazi yuko niwe arakina kabisa Putin nawe nuko ariko norakina 5 akabavuyemo akabinjemo Adonis agakina guri agahita akina hakaba yinjemo Cozwa agakina iminota inga Robin Williams Mpoyo akaba arinjiye na mukinyi ukomeye wo mu star ashobora gufata ritme. So urashaka James Mine niyo mpamvu Patriot irimo kubakubita Edward James Mine nashaka abakinyi abagati bano babiri abakinyi barindwi ibyo ushaka oya ntago icyo kibazo urumva ugomba kuba ufite aba role players muri squad yawe aba tipo se n'aba star babishakira amashuti kuri njyewe nta mukinyi APR ishwago buno nka Antino mukubise iminota 30 muri no match yake takoze Antino akeneye iminota 30 urumva we Antino akeneye iminota 30 babyanga batabikunda akeneye APR ikeneye umukinyi abakinyi babiri agati mugene mu duino match Diarra Antino abo babiri Antino mu duino match yego sibyo Nampoyo arike kurilanga kuri Nore is oya na Nore nimba ari ukeneye ko guha match nawe yabikina rero ntago yaguha match Nore ntago ari umuskora cyane nka Antino ku buryo yagira ariko buriya Nore ari kumwe na nuze na Diarra nimba ari ushaka wahisemo ariko numugiranye kakamwereke basi Nore Antino kiramo Nore Antino na Diarra abo bakubira aba role players abandi urumva nuze Mpoyo nawe akubera umukinyi ariko nawe mu minota myinshi kugira ngo afate ritme abakinyi bangana kuriya nose reka nkwereke sibyo nago ahantu bigeze aka kanya pe ntago ikeneye ku rotating nose bashaka abo if let's say bakugize a coach for one day kuri iyo game do you think you could do better like jewe nyine reka ngiye komba igihumba ari ya match izo zanjye nafata Antino urumva akabanzanyamo na Nore urumva na Diarra mo hariya hasi kwita Mpoyo hepfo urumva na Ndoye urumva noneho Ndoye wamugira gutya Ndoye akajya avamo akinjiramo Robin Williams agamukama ariko ugomba kuba ufite bananiwe uburyo wise par carton wo uko ari batatu wakinye mikeya urumva yakinye iminota 8 kugira ngo bafate ritme man wakinye iminota mike ari 8 reba nka Adonis kuna ari frustre ari gushaka shuti ze bitwanga ariko ari umukinyi uri Kongo uribaza nka Adonis muri Patriot ibintu yagukorera ntago kuvuga ngo ni umuswa cyangwa ngo byamunaniye ubusereka nkwereke reba uno mutipe winguye Isaiah nuze Russian Williams uri muri Patriot ugira ngo rusha byatari bantino ntago barusha ariko ari muri ritme ya game ari mu mukino kubona iminota kubona iminota karta ari wose ni gututakira ahubwo urakina nyine ukinjira mu mukino
ariko ariko ntabwo wagenda Adonis arinjiye ahise avamo izo rotation nuze nshobozwa ariko na rotation zitakitiye nyimaze nta kintu byamufasha game 4 nakina nkuko tubivuze gutya adakorera rotation ziye yakubita nani yanabakubita cyane nabarusha cyane niyo mpamvu nakubwiraga aperi ko ufite amafaranga yego sibyo ni kimwe ariko kuba ufite igisquad kinini cy'abakinnyi benshi bazi gukina ya point yawe twigarukaho ko ufite abakinnyi bagira mu 9 bashobora kubanza muri buri kipe hano mu Rwanda yego ushobora kuvuga ati yego na champion ukayitwara ariko abakinnyi bandi barimo aho ngaho Justin waguze ntago azigira yidevelopa nta myanya ya champion utashobora no kubona Nshobozwa waguze ari umukinnyi ufatika ntago azigira kina ahubwo azasubira inyuma no muri equipe nationale nta kintu azaba kigufashije urumva ba Shafi waguze nta kintu bazakumarira Shafi yabonaga iminota muri UGB urumva abandi barimo Robin Williams azasubira inyuma yasubiye inyuma Poyo yasubiye inyuma kubera yuko yaba ari na Adonis yasubiye inyuma yaba ari Antino yasubiye inyuma Poyo sinzi ko yansubiye inyuma ariko okay wenda Poyo kubera binakina Poyo ntago ari umuscore abo bantu vuze kuriya Antino yasubiye abo bose vuze kuriya bose you are right basubiye inyuma Antino yasubiye inyuma Adonis yasubiye inyuma Nshobozwa yasubiye inyuma they get money they get paid ariko nyine nawe they do not get paid they got money a lot of money so rumva for them nibyo ndikubwira at least they have life ntago ndi muri finance yanyu rwose nta n'ikibazo mujye mubahemba ariko abakinnyi muri guhemba bari gusubira inyuma apere ngiye mbambwire ikintu ngo apere tinya ngo what if tubarekuye bakajya mu yandi makipe bakadukubita niko competition imeze neza iyo ni mathematics ya apere ngo yo yanga kurekura umukinnyi urumva what if tumurekuye akajya muri our rival akatanya kudukubita iyo niyo mathematics ya mathematics ni fact up kora yuko nimba uvuga ngo twebwe aperi ngo dukora ibintu ngo hanini dushaka gutsinda ariko na equipe nationale igakomera ariko mu by'ukuri abakinnyi ufite na abakinnyi ba equipe nationale bari gusubira inyuma kora ko badakina Nshobozwa nta kintu azaba kidufasha mu myaka 2 iri imbere akoze cyane kandi ndoye na umwana waguze ukuye muri rege juste umushuteri dufite kabisa urenze ufite potential umujyanye kuri bench iyi playoff yose nta n'iminota 5 azabonamo biragoranye cyane aho ngaho so icyo kintu reba mwereke sibyo Nantino wazanye sibyo ukina equipe nationale aheka rege nawe ari gusubira inyuma asigaye ameze nk'umukino uri mid kandi n'umukino yabaye mid reba Adonis yabaye mid hari tweet ari nabonye ari kandi abakinnyi bakomeye hari tweet nabonye kuri Adonis ndababara cyane nanze gusubiza umuntu ko nabonaga ameze nka Rwanda Ben nanga kumusubiza namwe ngo Adonis ashaka ya retiring I was so fucking shocked mbonye potentiel Adonis afite kuna ari umukinnyi ukomeye cyane Adonis ni umukinnyi ukomeye ariko ari Adonis ahantu potentiel ziwe zose atazikora rega agomba gusaranganya n'abandi bakinnyi n'abandi batipe n'abandi Nore akeneye gukina Poyo akeneye gukina Adonis akeneye nako Antino akeneye gukina nawe akeneye gukina Robin yanze akeneye gukina Mukama akeneye gukina dore ikintu ari umuntu amavuze ngo ari abantu bejerwa ngo ape cyo kintu ape please ntabwo turi kubadisinga ariko namwe ntukajye wirega nkuru we not dissing anyone turi kuvuga ibintu ko biri so nimbumva ko kuvuga ikintu ko kiri ari kudisinga that's up to you for me ndi kuvuga ibintu biri so nta muntu ndi kudisinga don't even try to kuba kwisobanura nta muntu ndi kudisinga turi kuko bimeze right you're right okay no abavuze ngo yo ape ibintu biri fair can you imagine ikintu kuntu bafata aperi that's so fucking sad ngo yo ibintu biri fair abarbitre bari fair aperi atsinda can you imagine the gen ngo impamvu aperi gutsinda ubuntu uko arbitrage iri fair ngo nta muntu bari kwibira can you imagine shout out kuri arbitrage na federation umuntu uza kuvuga rwose ngo arbitrage umuntu uza kwivugaho bura busabwe nasabye federation shout out to Ferwafa gutekereza ikintu kuzana abantu abasifuzi batagize bahuriye n'abantu bo muri makipe you did great mwakoze ikintu abanyarwanda bashaka cyane ubu ni mva
ni amabizu kabisa federation shout out to you kabisa mwakoze birenze cyane nimba nyine kuri no point twari turiho ya APR mvuga ngo abakinyi n'ubundi bana abakinyi bose bakomeye mwaguze aka kanya kuri finale nta kintu ushobora kubafasha yego ushobora kubyita umunaniro mushobora no kuzatsinda ino series yego ariko yo nago mwagenda mwikoma wa gatuza nk'ikipe ikomeye mufite pero ya miliyoni 100 ku kwezi cyangwa byaho ngaho biragoye cyane like Patriot irimo kuba kubita iki mufite ubwoba kakanya biranagoranye cyane mufite ubwoba urumva kubera iki abakinyi banyu ntago bari kugaragaza potential afite kura ko nta minota ntago bari kubona ritme ya match Patriot ifite abakinyi 5 barindwi harimo n'umwe wavunitse wabo Kongo wabo yaravunitse barindwi we na se barindwi reka nkubwire Williams Putney Kado nuze Kamdong Frank Kamirindi Bruno na Jean-Marie abakora barindwi si bari gukina saba ari nta wundi kuri bench nawe nta wundi abo bantu nibo bari gutsinda bari gutsinda Diarra bari gutsinda Ndoye bari gutsinda Honore bari gutsinda Mpoyo bari gutsinda Robin Williams Adonis Antino Nshobozwa Justin Mukama nakazi ngufu mushire muri Shafi kazi ngufu mushire muri Patriot urebe nyine kazi gato urebe uzi defense yakubitara kuzamura umupira ntandi wangwa umupira ahubwo none bahita apere batabaye nibyo ndi kubwira apere ni byiza pe kuko mufite amafaranga muguraho n'abakinyi ni byiza nibo beza ariko byica competition angaha kubera ko n'amategeko yacu afunze urumva kugira amafaranga ni uvuga ngo apere ifite ubundi akamwereke ce sont des problèmes des riches nicyo kintu bafite les choses des riches bamugane problème ibibazo by'abakire nawe twabyumva bamugane ibya ibibazo by'abakire biba nyinexe bikaza kuba ikintu kibi kabisa apere squad mufite ntago ari squad yagombye ntago ari ya RBL mugiye nko muri nuze nk'ahantu batabazi urumva mugiye nko muri bar niyo mpamvu mwa performing kubera ko ari abakinyi bashobora gustepinga bakavuga ati ngewe am a role player urumva akazi kanye no gukora defense ndarekirano niwo moto afata umupira atsinde ko ni umustar arakomeye afata ritme ndarekira Diarra akora akazi ke ariko mu ntago already Adonis ntago yumva uburyo Nora namubanzanyamo Antino nawe ntabyumva gutyo urumva Nshobozwa nawe araho ngaho ntago yumva ibintu biri kuba ako Nore yabaye comfortable cyane ntago ya Nore ikintu abarusha se Nore ikintu nabonye abarusha bose ntago ari umuskora yego cyane ariko Nore yumva azi kureba ahantu umuntu ari akamuha kandi akamuhera igihe mukame ibyo nabyaze ariko mukama si umupoint ntago ari umupoint guard ariko Nore we ni umufacilitator ariko yego ariko Nore we ni umupoint niyo mpamvu amubanzanyamo niyo mpamvu arusha n'abantu ba Adonis n'abandi nakababanzanyamo n'abanshobozwa atanga pass igihe cyanyacyo yumva game kubarusha mentality ya game yarayumva cyane niyo mpamvu Nore abanzamo ariko bwose aperi mufite ibibazo by'abantu b'abakire okay reka turebe iminota twirukanye vuba kuko none mbwira urabona ngewe uko nakubwiye rwose aperi ndayibona ari gukina final na league byewe kunabibonye kirika coach May yidesiza akavuga ati none bakinyi nibo banjye mfasha abakinyi 3 baranyina 30 yego bafate ritme binjire muri game bakora amakosa yego nta matano va ntiyabura ariko abareke bakine nimba yiyemeje ko Nora agomba gukina amurika kine nimba yemeje ko Antina agomba gukina agomba akine nimba yari Adonis yayisamo ariko nta kumenya gukora mu rotation guri Patriot iramukoma bon reka turindire rero game kwa gatanu yego kandi guys nukuri muri kubona ko game imeze gutya namango nta muri gutanga bamwibye ikine cya game imeze gutya muze mu sharing ku makipe yanyu kandi ko basket iryoshye abafana mu Rwanda muransisa cyane game 1 nabonye abantu bose bari kuri APR ubu bose babaye kuri Patriot mufana gute nyene game 1 bose bari kuri Patriot kuri APR ubu bose bagiye kuri Patriot mufana gute kweri anyway muze wa mugani ewana abantu barebera nani kuri televiziyo urumva
uri kubona ko muri basa ari abantu beza kabisa barasa neza no mva umuntu utari umunyarwanda akareba ukuntu abantu bari muri arena yamvenga u Rwanda kabisa birasa neza byatanga ziko ngewe par contre ka point kanyu buriya Patriot sinza pe kuri finale rega ishobora kuyitsinda ibyo tuzabivuga ndeka kwiruka vuba cyane tuzabivuga uzima mbivuze kubera yuko rega ntabwo ifite iki kibazo cy'abakinnyi benshi bo muri squad wait ibyo kama tap ikindi ari akadvice nshaka guhereza abantu ba commentators bo muri RBA come on ni at least musome izina ry'umuntu mwirirwa muvuga Pulini who is Pulini no ntabwo ari Pulini ni Putni hapana Pulini cya kintu ati usome izina wakome match yatangiye muvuga Pulini abandi se bumva bimeze bite commentaire zabo kuri bro ni danger ngo wa muntu wa footballer bakavuga Manchester bari kavuga Manchester ni match ariko nyine ni ngo umufana wa Bugesera ngo ariko Bugesera ngo ngo yakoze icyarya ngo yasubiye mu cyiciro cya kabiri nibyo ni nyine amakomantere muri basket se nyari technique njye navuze ku mazina ngo kijyo bindi rwose warega nyine rega ujya ibintu bikosoke si wowe ko bakubivuga bro byari biraho man rega ntago wabarenga ntago nawe si ntago wabarenga ye ntago biraho nyine they are trying nyine bari gukora iko byakagombye gukora ibyo bagomba gukosora ni ibiki bagomba gukosora ni ibiki kugira ngo bataguma mu bintu batazi n'ibyo ari byo technique menshi cyane ari ball bahoze bavuga ngo money shoot bahoze bayivuga money shoot ni ibiki bahoze babivuga money shoot Pulini bro come on narebye match game tu narebye kuri televiziyo nahise nshira muri mute numva nyine niko byari byakubiye no sinjye kumuje byarambiye nashize muri mute ariko shara twara biye kuba kuri kutwereka nuze ariko ba commentators bakushira mu kayifone ari abantu se bajya bazana byibura kwa half time kugera commentaire nyine batwereka ukuntu bagomba kurensa bakatweka n'imiti ya diabete ni byiza nabyo nyine urumva RBA igomba gucuruza kumva bya RBA njye naje kuvuga basket anga byundeka ahubwo se ngende kubona abaterankunga benshi harimo Simba harimo Inyange harimo vuba harimo Azaria Court no bore yabo sinibuka kuntu yitwa harekana abantu ina bet power nk'umuterankunga mukuru urumva ko arimo amafaranga na BK Arena urumva nayo irimo bya byose wabona yarabaye nka sare ku buntu cyangwa hafi kuri makeya ama equipe nyine ari kinazabonamo you mind your own business simbizi tuzabibaza nyuma tuzabivugaho nyuma for now you mind your own business okay let me mind my own business ikintu kinshimishije nuko nyine arimo amafaranga tu kandi bwa no amafaranga aze ko nazaya ari giye ko nanjye wamugane kubona zira visibility y'abantu kubona arimo aba nyine abatera nkunga bisa neza tu bituma n'abandi bantu bazaza niyo nta kintu ntago ayo mafaranga ntago nyabonaho reka tuvuge tuzavuga ubu tuzongera reka turindire games ebyiri zirangire tubahe episode rero reka tusoze ahangaha like keep on subscribing the numbers ziri kwiyongera abantu benshi bari kutera ntago bara subscribinga none nuklika uzahite yatwibuka ukore kuri subscription button hanyuma abavuga ngo bakunda ikiganiro cyacu mva we are here for you guys maturano kubera mwebwe rwose kandi mva turabemera byatari so just na uta rero muri episode ya 31 peace. This podcast is brought by iSmart House, your best podcast agency in Rwanda.